Ukunda mwiza utarimo, ubuhanga kugera mu iterambere, aho wavuye ni kure biragaragara. Tekisoni. Uwakurata ibigwi ngo yasaza atakurondoye, uri intwari, mubyeyi mwiza. Sinibona mwiza utarimo, uruhare uri kugira mu iterambere, aho wavuye ni kure biragaragara, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Ubwo ubushobozi bwawe mu iterambere, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Uri umunyabigwi biragaragara, kandi urashoboye biragaragara. Uruhare rwawe uri kugira mu iterambere, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Hinga nze mbavuga ibigwi, mbarata imyato, babyeyi banjye, babyeyi beza, babyeyi beza, babyeyi nkunda. Nkunda nzi ko namwe mu nkunda ku nzira ikomeye nk'iya mukirisitu, ku magorwa nk'umugenzi ujya mu ijuru, kugira ngo mugere kuri ibi bintu. Respect y'abandi, utanga amapeti nakabaha ipeti rya kapitene generali, nkabambika amayeshari, nanashaka nkabashyira mu ntwaro, ubutwari bwanyu bugatembera ku isi hose, bikamenyekana hose. Umva ibigwi nyabigwi, ese ibigwi byanyu mbiherehe, mbyandikirehe? Babyeyi beza, ababyeyi nkunda, ko no mu kuvuka kwacu mubabara, ibyo byose ntanabibarusha, kandi nimujya munanabirisha. Ni ukuri muri abahanga, ababapfobya ni abapfapfa, ni abapfu, ni abapfayongo, abo bapfuye bahagaze. Rata ababyeyi, turi imbuto zanyu, mukaba inyito zacu, mukaba ibyivugo by'abagabo nyabagabo, mukaba ibyivugo by'abagabo by'ingabo zigaba abagabo ku rugamba. Murakaga murakandare, nshaka nabita n'akasongoyeho. Reba namwe amezi 9 turi mu nda zanyu, ariyo ndorerwamo, ariyo ndaro yacu, mugenda neza ngo tudahungabana mukababara, twanavuka tugakomeza kubarushya cyane, ko nabyo biba ari tombora, ushobora gupfa ugapfana n'umwana utwite mu nda. Nuko uruvuga abatarabona, kandi uwagiye yarihuse atumvisha ibigwi byanyu, atarebye amateka yanyu n'uburyo mukataje mu iterambere. Wakurata Babyeyi. ibigwi ngo yasaza atakurondoye, uri intwari, mubyeyi mwiza. Sinibona mwiza utarimo, uruhare uri kugira mu iterambere, aho wavuye ni kure biragaragara, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Ubwo ubushobozi bwawe mu iterambere, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Uri umunyabigwi biragaragara, kandi urashoboye biragaragara. Uruhare rwawe uri kugira mu iterambere, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Babyeyi, ni ukuri muri intwari. Ubutwari bwanyu mwabutangiye kuva kera, kenshi cyane mwaduciriye irenga ko mushoboye, turihangira disi ngo turayoboye, byahebye kajya ko twari twarayobewe. Iyaba atari mu rumwere w'irusatira wayoboye igitero cyateye ku ijwi ngatahukana intsinzi, ayo mateka tuba tuyazi. Ngo nuko Ndabaga kuri atazi se, abajije nyina ibyasa, amubwira ko yagiye ku rugero, yagiye kwitabara, yamubyara umukobwa umwe, yewe nta na mukuru ubwo azapfira kwitabara. Ndabaga arababara, ararakara, yitoza kumasha, yitoza kuyasa, yitoza kwasa, yitoza kurwana. Igihe kigeze atahukana intsinzi, avana se ku rugerero. Urwo narwo ni urugero, ingero ni nyinshi, byinshi nibyo mwatugejejeho, gusa twanga kubyumva, tuvunira ibiti mu matwi, nibyo twumvishe tukabibika mu nda. Kandi musare, ibyo bintu nabikunda biduteza indugunda. Hinga nze mbivuga ikibyimbye kimeneka, ariko amateka yanyu amenyekane, bimenyekane n'uburyo mwiteje imbere. Mwitejeje imbere mu gihugu cy'abagabo mutagiragamo ijambo, n'urugo rw'abavugaga bararuvuzaga umuhoro, murangije mukataza mujya imbere tubita ibigoryi. Uwabavugaga nabi yagororerwaga ibintu bihenze, uwabavugaga neza akaguramishwa ibirenge. Uboshye kuba umugore ari inenge, nge birandenze. Mana ushimwe yuko byaciye. Ubu ikoranabuhanga ridukikije nimwe muriyoboye, n'umuyobozi wa BBC ubu ni umugore. Ubu mwemerewe kuririmba no gusirimba, kuko naho mukirindwa, naho mugihezwa. Mwemerewe ubusuderi n'ubushoferi, mwemerewe ubukanishi cyangwa uburashi, mwaba abanyasiporatifu cyangwa mukaba abanyapolitike, mwahitamo ibyo mushaka, kuko naho mugihezwa. N'umuyobozi uyoboye akarere kacu ni umutegarugori. Ngaho ni mu muha amashyi abatangamundu, mu muhe izo mundu zihure n'urwo rwunge. Ibi nibyo bita ibigunyabigwi. Uwakurata ibigwi ngo yasaza atakurondoye, uri intwari, mubyeyi mwiza. Sinibona mwiza utarimo, uruhare uri kugira mu iterambere, aho wavuye ni kure biragaragara, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Ubwo ubushobozi bwawe mu iterambere, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Uri umunyabigwi biragaragara, kandi urashoboye biragaragara. Uruhare rwawe uri kugira mu iterambere, aho ugeze ubu ni kure biragaragara. Nibyo shenye, nyamuberwa n'urugori, nyampinga nyamutako, kutaba umuntu kubera umuntu utangira ubu. Simfite ibintu mirenge ngo nguhonge, gusa mfite kugusiga nsa n'usigana, nsibira ubudasubika kugeza ku mwuka wanjye wa nyuma. Mawe mwiza wo hano, ubwuzu n'inseko ejo ubudahwema ku bawe, inyiturano ya nyayo ikugenewe ni iyihe, ko izuba rirasa dutekerezaho rikarenga, utubera umucyo w'umutima, guhwikwa bikaba nk'ejo kubw'amagambo aryoheye umutima cyane. Yego uzira kugwa nabi nabi ihanga yafashije Imana kurema, uyikumira udahumye, utanatetse umusemburo, mu gihe hari abigize intwaro yo guhana kandi ntacyo byubaka. bishoboka mu buzima, ngo hato utaza gupfusha uhagaritse umubyeyi, byashengura umutima wawe bitakunyura na gato. Mawe urashobotse ndetse urashoboye cyane, achievement ibihumbi n'ibihumbagiza wakoze. Hari ibyo nyuzamo intekerezo bikandenga, nkananirwa kubyiyumvisha, ngashesha urumeza. N'ineza yawe ni kamere, ntiyaba atari uhagaze mu ngamba ukarwana urugamba rutoroshye rusaba kwigengesera wirengereye, ntutinye ko wabibarira amahoro, ugakora igikwiye nk'intwarikazi, none ukaba unteye ishema ryo kukurata nk'umwamikazi. Niko wubatse ibigwi nyabigoro waheze bitazasibangana ukuri cyangwa bisubire inyuma anymore, kuko warwanye urugamba rukwiye mu mucyo, wubaka kuruta utaruhatije ucukura umusingi. Uko iminsi yagiye yicangamura, mubyeyi uhabwa ijambo. Ikikuraje inshinga ni inshingano zawe, ingiro yawe ni ukuzinoza niyo byakugora mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntucibwe imbaraga na ba rugiranye ibinyuranye, n'ubwo bafite imyumvire mibi, ntacyo kukunenga bafite, n'izandashima zizatema ishami zicayeho ntiziticunga. Mubyeyi nkunda, inshuro nyinshi watsikamiye mu bijyanye no gufata ibyemezo, ubu byabaye amateka, waciye iteka. Abagore n'abakobwa bishamitse siyanse, barasenyera umugozi umwe bitabanje na mbere. Nanjye ni congratulation, ubushobozi bukurimo mugore nawe mukobwa ukwiye kwiha amashyi nyakuri cyane. Maze rero mbonereho nshima buri wese wagize uruhare kugira ngo iterambere ry'umugore ritere imbere. Mu bindi bihugu turi aba mbere. By'umwihariko ndashimira Nyakubahwa Paul Kagame n'umufasha we Jeannette Kagame. Reka mbabwire ni Imana izabahaza uburame, njye ubibabwiye nitwa Umusizi Musari Intore Byaha. Kure biragaragara, aho ugeze ubu ni kuba. Josh Killer.